yagiye kumba ya Yesu sanga igitare gikuwe ku gituro ahera ubwatangira kurira akirira arunguruka mumva abona maba marayika babiri arebye hirya abona Yesu akeka ko ari umurinzi w'agashyamba Mariya aramubaza ati mwamushyizehe mungende nge kumuhakura isamuhamagaye amenya ko ari Yesu Mariya arasubiza ati rabuni Yesu wo niwe ndirimba insinzi ye niyo mbabwira ingoma ye ntizahanguka Yesu niwe mwami w'abami ndaririmba umusaraba ndaririmba amaraso ndaririmba Yesu wavuye mu mva ibyo byose ibyo byavuye mu iri jambo gatata razuka biramenyekana muwamumanitse abari barinzimva nibo baje babihamya bahabwa ibiguzi ngo ntibabivuge ariko ikinyoma ntikizatsinda ukuri yaramenyekanye hose yuko Yesu yazutse ndaririmba umusaraba ndaririmba amaraso ndaririmba Yesu wavuye mu mva ibyo byose ibyo byavuye mu iri jambo sohoye Yesu watsinze agiye kwimingoma e ni mumesi bishura byanyu umara soya ntama niboneze mwitegure impanda y'Imana umunsi zavuga abazaba barasinziriye bazumbijwe irye bitabe kandabazima bahindurwe bagiye guhembwa ku mirimo bakoze wowe uzaburi icyo gihe none reka imirimo mibi maze na uzaraganywe n'abakiranutsi ibyiringiro byabera bizima kandi umuhate wabera subusa ibyiringiro byabera ni bizima kandi umuhate wabera